Ndagushuje kandi nkwifurije kugira ibihe byiza uri kumwe natwe kuri Beacon of Hope Magazine TV. Niba ugira ibihe byo kumva ufite umuhangayiko mu mutima ukumva iteka ryose nta mahoro, ndagusaba gukurikira iki kiganiro kiraza kurangira ari tekinike cyangwa se uburyo runaka buza kugufasha kwigobotora izo ntambara urimo kunyuramo. Mbere ya byose ariko ndagira ngo wumve ibi. Nta muntu n'umwe yewe n'umwe muri iyi si utaragabwaho ibitero byibuze inshuro imwe mu buzima bwe. Urwego waba uriho rwose, waba ukomeye, waba uringaniye cyangwa uciriritse, byanze bikunze wagabwaho ibitero cyangwa uyu munsi urimo kugabwaho ibitero by'uburyo butandukanye. Muri iyi Think Again ya none ndagaruka cyane ku buryo butwereka ko uko waba ufite umugisha kose, uko waba ukomeye mu butunzi kose, byanze bikunze uyu munsi ushobora kuba uri guhangana n'ibitero bitoroshye cyangwa ukaba uri hafi guhangana nabyo. Uti gute? Muri kumwe n'Uwiringiyimana Patience. Niba wemera Imana ntago ndi bukubangamire, niba utayemera kandi uze kwihanganira kumva nkoresha ingero z'amagambo Bibiliya ivuga ko yavuzwe n'Imana ku butumwa bwari bugenewe umuntu. Uwiteka aravuga ngo ngiye kuguha umugisha ariko nawe urasabwa kwambarira urugamba rwo kuwakira. Mu gihe buri wese arimo kwakira umugisha we, byanze bikunze hagomba kubaho intambara ikomeye muri urwo ruhererekane rwo kuwakira. Uko ubona umugisha ukomeye ni nako urugamba urwana ruba rukomeye. Umwanzi ntago ashobora kukoherereza abarwanyi b'imbaraga nyinshi mu gihe abona umugisha ugiye guhabwa nawe uciriritse. Uburemere bw'ibigeragezo urimo kunyuramo uyu munsi ni ikimenyetso cy'uburemere bw'umugisha ugiye guhabwa. Icyo usabwa rero ni ukwambarira urugamba ruri mu gikorwa cy'iherezwa umugisha nk'uko Imana ibivuga. Nta mujura n'umwe wakwifuza kujya kwiba mu nzira irimo ubusa. Nta shyanga ryatera irindi shyanga ridafite icyo rigambiriye kunyagayo. Umunsi uzumva wugarijwe n'ibitero by'imyuka mibi, ibigeragezo bikuganisha ku bicantege, uzamenye ko hari umugisha ukomeye wenda kukugeraho. Uzamenye ko iki ari cyo gihe cyo kwambarira urugamba. Aha rero niho ubwenge n'umutima bitangira gukora akazi gakomeye. Aha rero niho buri wese arwana no gufata umwanzuro wa kigabo, hamwe uzashikama bikomeye maze watabaruka ukavuza impundu ushimira Imana ko yakubaye iruhande. Sinzi niba wowe bitarakubaho ngo ugire gutya wenda urimo nko kwisabira akazi ahantu runaka, muri wowe ubona uhabwa icyizere cyo kukabona, muri iyo minsi ukumva ufite akanyamuneza, umunezero ari wose mu mutima wawe, maze ukagira gutya ukabona telefone y'umuntu uzi neza yuko nta kindi ajya gushakira usibye kugushyira mu ntege nke. Agatangira kukuryoshya ryoshya ati ndagukumbuye, ni ukuri kose ubishoboye wanyaruka ukandeba, cyangwa se birabutse bikunze najye nagira gutya nkaza nkakureba. Nyamara nta kindi kimugenza usibye kukugabaho ibitero by'ibikorwa bikugaragaza nabi imbere y'Imana. Kuki utibaza impamvu mbere yose ataraherutse kugukumbura? Kuki udashobora gutekereza ku mpamvu itumye yongera kukwibuka mu gihe wowe hari icyo ubona kigiye kukubaho nk'umugisha ukomeye? Ubyibuka ariko nubwo arimo kugushotora nta nubwo azi gahunda zawe, nta nubwo rwose azi ko hari umugisha ugiye kubona, ahubwo nawe arimo gukoreshwa nk'intwaro yo kugushyira hasi. Arimo gukoreshwa n'imyuka mibi imwe ihora izerera mu isanzure. Buri munsi tugomba kwitoza gukemura no gutsinda ibikorwa bibi, ntago dukwiye kubyirengagiza. Ntago dukwiye kuba muri byo, nta nubwo dukwiye kwemera kubirohamamo kuko nibyo bituzitira bigatuma tudashyikira imigisha yacu. Mu mibereho ya muntu kuva kera kivuka hatangiye kubaho intambara ikomeye hagati y'ikibi n'icyiza mu migirire ye. Ikibi gikurura umwaku, icyiza gikurura umugisha. Umunsi wa mbere ugera mu isi ukivuka burya wese winjira mu ntambara y'urudaca iri hagati y'umucyo ndetse n'umwijima. Wa munsi winjiye mu ntambara y'ibitekerezo bibi ndetse n'ibitekerezo byiza. Umunsi uvuka burya wari uje mu isi yuzuyemo ihangana rikomeye hagati y'igitugu ndetse no kwishyira ukizana. Iyo ntambara iteka ntago izigera ihagarara. Iyo icyiza kitakozwe ikibi kiba cyatsinze, iyo ikibi cyatsinzwe icyiza kiba cyafashe intebe. Ni intambara y'imbere mu bwenge bwacu, ni intambara ishingiye ku miterere y'imibiri yacu, ikaba intambara ishingiye ku mpamvu z'amikoro n'ubukungu bwacu. Iteka urugamba ntago ruzabura kubaho. Uyu munsi uzagerageza mu bikorwa rimwe na rimwe utsindwe. Undi munsi kandi uzumva wishimye muri wowe, ariko nibucya wumve muri wowe ubabaye. Umunsi umwe uzasezeranwa gukundwa karamata, ariko ejo bagusabe gutandukana. Mu gihe runaka uzasusurutswa no gushyingirwa, mu kindi gihe uhangayikishwe no gutandukana. Buri munsi buri saha duhora mu ntambara ikomeye, niyo mpamvu tugomba guhora twambariye urugamba.
buri munsi imigisha ibidukikije, ariko ikigora ni ukwishyikira kuko duhora mu ntambara y'ikibi gihangana n'icyiza. Imana iti nzaha umugisha ibikorwa byawe, ariko nawe uzambarira urugamba. Mbega intambara, mbega urugamba. Nzi benshi bahorana stress mu mitima yabo kubera kurarana intambara y'urugamba rwitwa what if. What if ni kwa kundi ujya gufata umwanzuro ugahita wumva ijwi rikubwira ngo none nubikora bikagenda gutya cyangwa kuriya. Iyo nayo ni intambara. Abatari bake barimo kurwana indi ntambara bita maybe, ahari. Buri gihe muri wowe ugahora n'ahari wenda nta na rimwe urigera ubashuwa mu ntekerezo zawe. Iyo nayo ni indi ntambara. Benshi bajya kuryama bakigera mu buriri bagatangira gukikizwa n'imyuka mibi imwe ihora izerera mu isanzure, maze iyo myuka igatangira kubinjiza mu ntambara zitandukanye. Aho kuryama ngo usinzire ukarara ukanuye amaso urwana urugamba. Mu kanya gato ugatangira kumva amajwi akubwira ati sasa rero ndatekereza ko numvise bavuga ko urebye runaka buri impamvu urimo kumubura ari mu bintu bimeze gutya. Hanyuma ukarara muri iyo ntambara kugeza bugukereyeho. Byanze bikunze uba urimo kurwana urugamba utazi icyo urushakamo. Ni nayo mpamvu udashobora kurutsinda na rimwe usibye kubyuka wavunaguritse, ukabyuka wimyoza uboshye ari uwo mwaraye mutongana. Hari ibyo bita ama-utopie ndetse n'ama-illusion. Izi nazo ni intambara karundura. Izi ntambara zo ziragatsindwa n'Imana. Ibaze kure mu rugamba mu bitekerezo byawe ushingiye ku byumviro wumva mu mutima wawe, hanyuma urwo rugamba ukarurwanisha kandi ibitekerezo byawe ari nako utera umutima wawe kongera kugira ibindi byiyumviro bishya. Iyi ntambara irakomeye cyane. Kugira ngo twumve neza uburemere bwayo, reka nifashishe urugero rw'inkuru. Claude yakundanye n'umukobwa witwa Immaculée. Aya mazina ntaho ahuriye n'ukuri, nyafashe gutyo kuko numva ari yanjemo. Aba bombi barakundanye karahava. Igihe kiragera baza no gushyingirwa. Bombi babana mu nzu yabo nini cyane, ariko kandi muri iyo nzu bakabana na mama wa Claude kuko yari umupfakazi kandi kuva kera n'ubundi yahoze abana na Claude. Immaculée yari umugore mwiza ku buranga, akaba mwiza mu mutima ndetse akagira umutuzo ku buryo utapfaga kumenya icyo arimo gutekereza. Nubwo aba bombi bakundanaga, Claude ntago yizeraga Immaculée cyane. Yarebaga ubwiza bwe akumva nta cyizere afite cyo kubwiharira wenyine. Mbese yari afite icyo bita low self esteem. Nubwo ari uko byari biri, ariko yageragezaga kubihisha kugira ngo umugore atabibona. Buri munsi uko yabaga ari ku kazi yafatwaga n'icyo nakwita irema ry'amashusho mu bwenge bwe. Agatangira kubona umugore wari kumwe n'abandi bagabo ahari wenda barimo kumukorakora, maze intekerezo mbi zikaba zimwirutse mu bwenge. Agafata telefone akaba aramuhamagaye. Yagira ibyago agatinda kwitaba, burakari bukamwuzura umubiri wose, agahumeka insigane boshye umaze kwiruka ibirometero n'ibirometero. Nta kindi cyabimuteraga usibye kurwana intambara y'urugamba yatangije mu bitekerezo bye. Byaje kuba gahomamunwa rero ubwo bari bamaze imyaka 2 bakundana. Hari mu kwezi kwa 8 tariki 23. Habura iminsi nk'itanu ngo izo tariki zigere, Immaculée yatangiye kugira imyitwarire isa n'itandukanye nuko yari ari imbere. Buri kanya akaba arimo kwitaba telefone bya hato na hato, ngaho muri telefone arimo kwandika utumesaje tudashira. Mbese wabonaga asa n'uwahindutse koko, ariko akagerageza kujijisha yisetsa. Ariko byanze bikunze byaragaragaraga. Ku ikubitiro mama wa Claude niwe wabibonye. Mama wa Claude nawe yari afite imiterere ijya gusa n'iy'umuhungu we. Yahoraga asomera CD mu mutwe, akagira intekerezo z'iki na kiriya, akarema amashusho muri we. Mbese yahoraga mu ntambara z'urudaca nk'umuhungu we. Habura iminsi ine ngo tariki 23 zigere, mama wa Claude ahamagara Claude maze baganira ku myitwarire y'umugore we. Nuko bombi bemeranya ko bagiye gukomeza kumucunga bitonze kugeza igihe bazamenya neza umuntu wamutwaye ibitekerezo muri iriya minsi. Tariki 23 zarageze. Hari kuwa gatanu mu masaha ya nimugoroba. Immaculée yatashye kare, ariko mu buryo bw'ibanga, ku buryo yaba mama wa Claude ntabyo yarazi, ndetse na Claude ubwe ntago yarazi ko umugore we yatashye. Buri wa gatanu muri ayo masaha mama wa Claude yakundaga kujya muri siporo, n'uwo munsi niko byari byagenze. Nuko Immaculée ageze mu rugo akingura icyumba vuba na bwangu. Mu minota nk'itanu akihagera haba haje abandi bantu benshi barimo abagabo ndetse n'abakobwa cyangwa se abagore, abasore ndetse n'abana, bose hamwe bageraga nko kuri 20. Bose Immaculée ahita binjiza mu cyumba cy'abashyitsi. Iminota ikomeza kwicuma, amasaha yo gutaha kwa Claude baregereje, ndetse n'amasaha yo kuva muri siporo kuri mukecuru nayo yari yegereje. Claude yavuye ku kazi yarakaye koko, umutima wabyimbye yenda kuwuruka. Byose rero yabiterwaga nuko kuva kare hamagaraga Immaculée kuri telefone, ariko Immaculée akamubwira yuko ahuze.
akamuha SMS ariko Immaculée ntamusubize. Uko kubura kwa Immaculée Claude ntago yabashije kubyakira. Yahitaga atangira kurema amashusho y'ibikorwa bibi umugore warimo gukora, maze intambara muri we ikahinduka iy'ibifaru koko. Mbere yuko Claude agera mu rugo ari mu nzira ataha, yagize gutya yakira telefone ya nyina. Nyina ati mwana wa uri he? Undi ati ndi mu modoka ndimo ndataha. Nyina ati banguka hano byakomeye. Umuhungu ati byagenze bite mama? Kumbe mama Claude yageze mu rugo asanga hegetseho. Ageze ku idirishya ryo ku cyumba cy'abashyitsi yumva Immaculée arimo kuvugira kuri telefone. Amagambo yavugaga niyo yaciye intege mama Claude. Amagambo kandi yavugaga niyo yatumye ya ntambara yari mu mutima wa mama Claude irushaho kwiyongera. Immaculée yari arimo avugana n'umuntu w'umugabo ndetse yamushyizeho parleur. Umugabo ati biti Immaculée mu rugo bimeze bite? Immaculée nawe ati umva ibintu byose ni sawa. Mukecuru yagiye muri siporo, Claude nawe ari ku kazi. Mbese hano ibintu byose ni sawa cyane. Atahubwo banguka bataraza kuko ndabizi umukecuru ari hafi kuva muri siporo. Mukecuru acyumva umukazana wavuga ati banguka bataraza, yuzuye uburakari asa n'inshira. Ni nako kandi yahise ahamagara umuhungu we Claude, nuko Claude nawe ahita yuzura uburakari. Bombi rero bahana umugambi wo guta muri yombi Immaculée kuko bakeka kuko byagenda kose uje kumureba ari umugabo uje kumuca inyuma. Claude nawe yatashye yuhanyaza bucece no mu rugo ngo ba, asanga nyina yumiye ku idirishya yumviriza, maze nawe abigenza atyo. Mu gihe bakiri muri ibyo bumva hari umuntu usa n'ukingura urupangu. Bombi bahita basimbukira muri dushe yo hanze baritsimba. Wa mugabo araza ahita yinjira mu nzu nk'umuntu usanzwe uhazi. Ageze muri salo ahamagara Immaculée. Immaculée ati ngwino ndi hano mu cyumba cy'abashyitsi. Maze Claude abyumvise yenda kuruka kubera kugira umujinya. Claude we na nyina misiyo yo gufata Immaculée amuca inyuma bumvaga bayigezeho. Nta kindi cyari gisigaye usibye guhita basaba ko batandukana. Mu gihe barimo kwibaza icyo bagiye gukora, mama wa Claude yagize gutya azana igitekerezo. Ati mwana wanjye rero urabizi mu rukiko hasabwa ibimenyetso. Reka duhamagare polisi ibiraha tubagwe gitumo nayo yirebera ubundi tureba hazahera hakana. Vuba na bwangu bahamagara polisi ako kanya nayo ibirahageze. Binjira muri salo ariko bucece. Claude na nyina bakomeza imbere mu cyumba ariko polisi isigara muri salo. Bagikingura urugi rwa cya cyumba cy'abashyitsi basanganirwa n'urumuri rw'amabuji, amashyi n'uruvange rw'indirimbo, ibitwenge n'umunezero ku maso y'abari muri icyo cyumba. Bose baririmba bati joyeux anniversaire. Claude na nyina mu byibuke bari barakaye batangira gupfuneka buzuye ibimwaro. Polisi nayo ibyo birayicanga iza kureba ibyo ari byo, maze bose barumirwa. Mu cyumba harimo abakazana ndetse n'abana babo, harimo mukuru wa Claude ari nawe waje cyagiye bwa nyuma. Uwo munsi wari isabukuru ya Claude ndetse na nyina kuko bavukaga tariki 23 z'ukwezi kwa munani bombi. Ariko kubera guhoza ibitekerezo bibi ku mukazana Immaculée nta nubwo bari bigeze bibuka ko uwo munsi ari isabukuru yabo. Icyari ukugwa gitumo gihinduka gufatwa gitumo, wari umuhigi ahinduka umuhigo. Immaculée kwa kundi yabaga ahuze kuri telefone yabaga arimo gupanga n'abanyamuryango b'umugabo we uburyo bwiza bwo kuzatungura Claude na nyina. Nyamara Claude yabibona akabwira ubwenge ko arimo kuvugana n'abandi bagabo byanze bikunze. Wa munsi Immaculée yavugiraga mu cyumba kuri telefone yaganiraga na mukuru wa Claude. Ariko nyirabukwe abyumvise ibitekerezo bimubwira ko byanze bikunze ari umugabo uje kuryamana nawe. Intambara mu bwenge bwa Claude yari yose, intambara mu bwenge bwa nyina yari yose. Natangiye iki kiganiro mbabwira ko buri munsi duhora mu ntambara, ari nayo mpamvu dukwiye guhora twambariye urugamba. Claude na nyina bakimara kumenya ko bibeshyaga kuri Immaculée nabwo mu mitwe yabo hajemo indi ntambara. Batangira kurwana urugamba rw'ikibi n'ikiza. Ikiza kikababwira kiti mukwiye gusaba Immaculée imbabazi. Ikibi kiti reka ubwo se ni mu musaba imbabazi akumva ko mwamutekerezaga nabi murumva atari ikibazo. Bari batangiye kurwana ya ntambara twise what if. Kwambarira urugamba rw'intambara ziba muri twe ni kamwe mu kazi katoroshye umuntu akwiye gukora. Intwari ikomeye mu kurwana uru rugamba ni ukumenya guhuza no kuyobora ibikorwa by'abagabo bakuru b'intambara ari bo bwenge ndetse n'umutima. Ubwenge buzaguha amashusho budafitiye gihamya, n'ubwemerera buzatera umutima kuribwa. Isanzure rizakugabira umugisha, ubwenge bukuyobye unanirwe kuwakira. Ibyo ukeka, ibyo wumvise, ibyo ushidikanyaho iteka mu rugamba biba biri ku ruhande rwa generali bitekerezo. Uko byivangavanga mu buryo bw'amashusho niko bigaba ibitero simusiga ku mutima, maze ibyiyumviro byawe bigahinduka gake gake. Dore nguko uko twisanga twarakariye umuntu nyamara tutazi ko yarakwiye kurakarirwa.
ngo kuko benshi bisanga bafite agahinda kubwo gukeka ko nta muntu n'umwe ubitayeho muri iyi si. Uko niko tubura ingabo zidukingira ibyo bitero bivuye mu bitekerezo maze bikatwahuranya tukaranirwa kwakira imigisha yacu. Ngo kuko benshi biyahura nyamara hari icyo baremewe kuza kumarira isi. Nguko kandi uko benshi bishora mu biyobyabwenge bibwira ko barimo guhagarika ibitero bigabwa n'ubwo bwenge, kumbe barimo kubyongera. Buri munsi muri twe hahoramo intambara. Bibiliya ivuga yuko turwana n'abanyembaraga ariko badafite inyama n'amaraso. Nta gushidikanya rero urugamba rw'abameze batyo nta handi rwabera usibye mu bwonko no mu mitima yacu. Umunsi uzumva wugarijwe n'intambara nk'izi ugeze aho rukomeye, uzibuke ko nta shyanga ryatera irindi shyanga ridafite icyo rigamije kurinyaga. Nta mujura waza kwiba mu nzira irimo ubusa. Pastor Ezra Mpyisi niwe ukunda kutwibutsa ko Imana yahumekeye ububasha buhambaye muri twe. Yaduhaye ububasha bwo kumenya, gutekereza ndetse no guhitamo mu mudendezo usesuye. Umunsi wahisemo kumenya nta kabuza uzamenya impamvu y'urugamba urimo kurwana. Umunsi wahisemo gutekereza uzabona imbere yawe uburyo bwinshi bwo guhangana n'urugamba urimo. Umunsi wamenye ko ufite ububasha bwo guhitamo kandi mu mudendezo usesuye, uzabasha guhitamo icyo gukora gikwiye utayobowe n'ingaruka z'amarangamutima kuzuyemo. Hanyuma iteka ujya wibuka ko niba hari umuntu utajya utsindwa urugamba, ni umuntu uzi neza impamvu y'intambara arimo kurwana. Mbifuje kugira ibihe byiza ndetse mbashimira kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro. Nitwiringiye Imana Patience. Niba utarakanda kuri subscribe wabikora none. Chaine yacu yitwa Beacon of Hope Magazine TV.